President of the Czech Republic, members of the delegation and the media, distinguished ladies and gentlemen. President Pavel, I welcome you with pleasure and together with your delegation to Rwanda. Once again, I want to thank you for being with us to commemorate the 1994 genocide against the Tutsi. The Czech Republic played a prominent role in calling for action to stop the genocide. We will always be grateful to Ambassador Karel Kovenda and to the Czech Republic. This spirit of solidarity and of speaking up against injustice creates lasting bonds of friendship and respect. The President and I had very productive discussion. We value our close collaboration in defense and security and many other areas. Together, I want to strengthen our cooperation in health, it complements Rwanda's efforts to invest in health infrastructure and our medical workforce. We welcome Czech entrepreneurs to come to Rwanda and start businesses. Our strategy has been to establish an enabling policy and regulatory environment. Last year, Rwanda opened an embassy in Prague. We are confident this will bring us even closer together. Thank you once again for honoring. And thank you all for your kind attention. May I, President, invite you to take the floor if you wish to. Thank you, Mr. President, and dear members of your delegation. I'm really honored that we were invited with my delegation to take part in the commemoration of the 30th anniversary of genocide in Rwanda, which we have to remind ourselves for not to repeat such a horrible event, to allow it to happen again. We also take this opportunity to extend our partnership with Rwanda, which already has very sound foundations in the areas of security and defense, in the area of medical support, in the area of wildlife protection, infrastructure, and then also other areas. I've found in President Kagame a partner with goodwill, and as we say, wherever there is a goodwill, there will be soon also concrete results, and we are ready to build on this goodwill and to open other chapters for expert discussion so that we can identify new areas for cooperation. I take the partnership and cooperation with Rwanda as mutually beneficial because both sides have a lot to offer. I would like to express
My great respect to the progress that your country, under your leadership, has done over the last 30 years, building not only on ending hostilities, reconciliation, but also building on new technologies, building on support to innovation, building on support to new approaches to administration. I think in a number of areas, your country could serve as an inspiration even to countries in Europe, to us certainly. We will take this opportunity. We will develop other areas for cooperation. We will also open it in the Czech Republic to encourage our people from business and education science to look closer at the opportunities in Rwanda. And I'm confident that we will be able, in a short time, to significantly extend our partnership. We also discussed broader issues of security, not only in Africa, but also globally. And I'm glad that we came to a common understanding in a number of areas, because as small countries, we have same interest in preserving stability, extending good partnership and cooperation, because this is the only way how we can achieve lasting prosperity for our countries. So in that respect, once again, thank you, Mr. President, for the invitation, for a very open discussion, I'm quite sure that next time, once we will meet, we will do a great review of achievements that we came to. Thank you. Thank you very much, President. Thank you, Your Excellencies. We will now take quick questions from members of the press. We will start with our guests, starting with Jakub. Jakub Santo from Czech Television. Your Excellency, this is a question to both of you. I would like to ask you, in the last 30 years of the global situation, do you think the UN and the wider world has learned a lesson from the terrible events that were about to start 30 years ago here in Rwanda? Thank you. Well, let me start. The short answer is no. From my standpoint, we see many mistakes being made before and after. We have conflict situations and losing people in big numbers, and that bringing destruction of businesses on top of destroying lives. And then going over again with mistakes that do not end these troubles. So if mistakes were learned, there are situations where you look back and say, no, but this problem could have been prevented or could have been stopped immediately it started. If only there was the will to look at things, looking at the root causes and then fixing that. So there is always an interplay with interest, with different distorted views that only add fuel to the fire rather than actually reining in what you have to bring to an end and just doing that. So this is my observation over the last 30 years, and given our own experience,
Well, I could give many examples, but I think what I've said maybe says enough. If you wish to. I can only concur with President Kagame because it seems that humanity is very resistant to learning lessons from their own mistakes. But at the same time, what I see as a progress is a growing understanding among a number of nations around the world, quite often of a different opinion on specific issues, but being united in major principles. We have seen that during the last couple of UN General Assemblies, where countries from Latin America, Africa, Asia, Europe, agreed on some principles, and this is encouraging. We should seek like-minded partners wherever they are, and try to achieve a significant weight to come up with sufficient counterbalance against the big actors if they make mistakes. And I think here we come to an understanding that aggression against sovereign countries should always be condemned, and we should be credible to ourselves and also to the whole world when we protect our actions. And by saying that, I'm also looking into our own camp. The second question will be from Philbert. Thank you, Excellency. My name is Philbert Djinema. I work for EGA. My question, Your Excellency, Rwanda and Czech Republic both went through difficult history. And I would like to ask you, how does this inform the kind of partnership you hope to build between these two countries? And also, is there maybe a room for a different way our two continents to relate? Thank you very much. Yeah, I think there is a lot in the histories of the two countries that bring us to being similar in many ways than different. We've learned through that history, our experiences, and we try to understand what is right and what is wrong, and be guided by what is right. And together, based on these positions and principles, as the President emphasized, we can create those examples that speak to the truth and maybe help people see what they are not seeing because they are distracted for many other reasons of interest and so on and so forth. That there are things we can also live by and do, and which will help prevent some of the... But we just don't live for these principles and expressing ourselves and doing that. There are practical things we can do through cooperation. We find there is a lot we can learn from other people's experiences and the capacities they have built over the years to be able to build our own experience, capacities and do things in a real sense that give results. Because at the end of the day, we are talking about our people. We as countries, the Czech Republic, Rwanda, they are not just names. They are people. We are talking about the people in these countries. And these countries, people have aspirations, they have things
they want to live by and do and make progress as human beings. So it's a great pleasure for us to identify a good partner like Czech Republic and enable our people to do things together and learn from each other and do business with each other and develop. It's the best thing we can have. And on that, the strength that comes out of it, we can build to achieve other things or to work with others in a wider context to be able to make our own contributions. We will now take the last question from Czech. Hello, Eliška Fajmanová, CNN Prima News. I also have a question for both of you, Your Excellencies. I would like to ask about the British Rwanda model and the potential Czech contribution to it, if you've also discussed it, and with what result? Thank you. Good. Can you say again? The British Rwanda model concerning migration. Ah, okay. You wish to say that? You wish to start, and then maybe I'll chip in if you... Okay, thank you. First, I would like to appreciate the approach of Rwanda that is not only constructive, but also humanitarian with regard to the refugees. Of course, the process of dealing with the problem where it arises is much better than resolving it once it gets into the further stage. So dealing with all visa procedures in the countries from which the refugees come or the country that is willing to host such a procedure like Rwanda is definitely more effective and more human to those refugees. I'm glad that Rwanda is in good contact with the EU, because on the side of the EU, we should be dealing with this issue collectively, not country by country. But we're welcoming it, and I would also like to mention that Czech Republic has decided to support this initiative by donation of 1 million euro to UNHCR to alleviate the burden on Rwandan visa authorities, and the decision will be taken within a couple of weeks. Mm. Thank you. Thank you. I think what we are talking about here, the model is about resolving a problem. There are many models you can use, apply to resolve one problem. And use different models depending on which one you prefer. It's not just one. But let me quickly give you the understanding of what we've been involved with. We are in the process with the United Kingdom, but it is not the first. In fact, this also came from something else we tried to handle. Deal with together with the partners. It was the situation of Libya, for example. There are a couple of other things we did with other places, but the Libyan example. In Libya, there were people, mainly Africans, going through Libya, intending to cross, or some of them did that. Mediterranean, they crossed the Mediterranean. Some didn't survive, many actually didn't. Others continued crossing. Then many more got stuck in Libya with the situation that developed there, as you know, the conflict or the terrible situation that happened in Libya. So in 2018, I happened to be the chair of the African Union. And I brought to the table for discussion how we could be helping on our continent. The aim is not to have
people running away from the continent, going somewhere else in a disorganized way or in an illegal way, or, you know, causing death and mayhem. So if the one way of preventing that is to find the kind of investments we could make to actually retain these people, give them employment, give them opportunities, schools for young people, and so on and so forth. So we can't just keep being worried about people leaving the continent without understanding the cause and trying to fix the cause of that to happen. So that is what we put on the table. And in the process, working with international partners, we wanted to not only talk about a formula or a model, as you said, without participating in it ourselves. So we said we could bring these migrants who are stuck in Libya or others arriving and so on and so forth. Let's do one thing. We said Rwanda offers that they could be brought here. Being brought here means to be processed or to be taken through a process that can address the problem, instead of being stuck in Libya or crossing the Mediterranean and perishing there. Three things we proposed. Said if you bring them here, certainly we shall provide a better environment than they are facing in this chaos in Libya, to begin with. Second, in an orderly fashion, if there are countries that want to take in their countries these people, or some of them, the UNHCR, the IOM, they could then, in an orderly fashion, process. If country X in Europe can take 10 or 100 or 200, process it properly, and then they are taken there. The second would be, among these people, if there are those who discovered they made the mistake of rushing into Libya, wanting to cross, and now are tired and want to go back home, to be taken back home, then they'll also be processed and taken back home in an orderly fashion. The third category would be, there will be those who don't find people to take them to Europe, for example, or they don't want to go back home. We even offered, they said, they can stay here until they find what to do or what where to go. But when they are in a safe environment, because Libya, where they were, there was no safe environment. That's what we offered, that's what we did, and so far we have processed with UNHCR and other institutions, have processed over 2,000 people. They've been brought here, the UNHCR helped, they bring them the charter planes, they ferry them to this place, and we have prepared a place where they stay for as long as that is necessary. So, and this has worked on a small scale, of course. So this is what the UK got to know about and approached us to say, can we have so many people coming in a very, most of them illegally, others in a very bad way, or whatever it was. There are even human traffickers who smuggle people into countries. So I think the learning from this, we agreed we could still have another way of doing things. But this time, the people that are being sorted out, in most cases, are already
things that have to be done are with the United Kingdom. For us, we are just participants and offering this facility. In fact, some of them are even confused when they have heard that there is a, we called it migration partnership for also associated with the development. The one thing we did, we say, okay, for us, we are a small country, we have no resources. We are happy to play part, but we cannot, we don't have money to feed these people, to do this, to invest in. So the money that is being talked about in this is money to help Rwanda settle these people. In fact, the UK would look after these people, but in a wider context, develop the environment, meaning they contribute, as they have done even before, to the development of Rwanda to be able to carry this burden. This is what it is. So if this model works for any other person, or for us, as you have seen, you bring people here, but you must foot the bill of their stay here. For us, we're offering, they don't have to pay for oxygen, which they breathe when they are around here. Yeah? They have to do, there are things they don't have to pay for, and they don't even pay for security, which we provide our own citizens. But in terms of livelihood, we are not a country with resources to do this kind of work, looking after people who are in this state, because we already have limited resources to look after our own people. So I've probably given you a very long explanation, but this is what it is. We thank you, Your Excellencies, for your valuable time with us today. Our session here has come to an end, and allow me on behalf of the media to wish you all a good day. Thank you. Thank you. Hagati y'abakuru b'ibihugu byombi, nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame wakiriye mugenzi we Perezida wa Czech Republic, aho baganiraga n'itangazamakuru, yaba itangazamakuru ryo muri Czech Republic ndetse n'iryo mu Rwanda. Mbere na mbere, Silvanus, hari zimwe muri key points cyangwa se hari bimwe mu bintu biganiriweho mu kanya, by'umwihariko bagarutse ku ruhare rwa Czech Republic mu guhaguruka ndetse no kuvuga no kuvugisha ukuri ibyaberaga mu Rwanda. Umukuru w'igihugu ni ikintu ashimangiye, ariko nanone yerekanye gratitude cyangwa se arashima iki gihugu mu by'ukuri byimazeyo. Arashima ntitugeze kubivugaho na mbere, dusa nk'aho tugerageza kugaragaza ubufatanye bw'ibihugu byombi, ariko igikomeye ni uko umukuru w'igihugu cyacu abaye nk'ushimira mu by'ukuri uruhare rwa Czech Republic mu kuvugira u Rwanda mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi 94. Ubwo twarimo tuvuga yuko na ambasaderi wabo wari uhagarariye Rwanda hariya, avuga ati ibyaberaga mu Rwanda ntabwo ari ubwicanyi busanzwe bwa Jenoside. Ariko nanone ikintu umukuru w'igihugu agarutseho ni ubufatanye na n'uyu munsi ibihugu byombi bifitanye mu myaka 30 itambutse, harimo inzego z'ubuzima muri rusange, harimo ubufatanye mu bintu by'ubukungu, harimo ubufatanye mu bintu by'umutekano muri rusange, n'amasezerano agiye asinywa muri rusange hagati y'ibihugu byombi. Urabona yuko rero uwo mubano w'icyo gihe aribyo tugeze no gukomezaho mu gihe twarimo tuvuga, usa nk'uwabaye imbarutso ndetse n'umusingi uyu munsi ibihugu byombi birimo kugenderaho. Ariko unarebye na Perezida Pavel nawe yagarutse kuvuga yuko u Rwanda mu by'ukuri Czech Republic ifata u Rwanda nk'umufatanyabikorwa w'imena cyangwa se ushimangira umubano w'ibihugu byombi, ndetse avuga yuko ibihugu byombi bizakomeza muri uwo mujyo wo kugira ngo bifatanye muri rusange muri uru rugamba ibihugu byombi bifite rw'iterambere muri rusange. Urabona yuko rero ibihugu byombi mu by'ukuri bifite umurongo mwiza, bimaze gufata cyangwa se icyerekezo cyiza cy'ubufatanye hagati cy'iterambere rya buri gihugu, ariko n'iterambere rishingiye ku mubano w'ibihugu byombi. Ubanye umubano n'ibihugu byombi. Maurice, Perezida Pavel Silvanus yavugaga ku bijyanye n'umukuru w'igihugu nyakubahwa Paul Kagame. Perezida Pavel yavuze ku kintu kijyanye n'ubufatanye hagati y'ibihugu by'Uburayi bw'Uburasirazuba,
ibihugu bya Latin America ndetse na Afrika mu gukora ikintu nakwita counterbalance cyangwa se kuringaniza umunzane ku bijyanye n'ibyemezo ndetse n'icyerekezo isi ijyamo. Twavuga ko uyu munsi mu by'ukuri abakuru b'ibihugu byombi bari ku murongo umwe wo kuvuga ibintu bigomba guhinduka. Bari ku murongo umwe wo kuvuga ko ibintu bigomba guhinduka kandi urumva ko ntabwo ari ibyabo babiri bonyine, birasaba abari mu burasirazuba bw'Uburayi, barasaba Latin America, Afrika, kuko utwo ni uduce kenshi dukunda gufatirwa ibyemezo nta ruhare. Uko bagenda bashyiramo byose bizashoboka. Icyo yenda wakomojeho kare wigeze kubaza nk'ikijyanye n'ikiguzi, ikiguzi cy'umubano ndetse no gukomeza kuwushyigikira, hano cyagarutsweho aho perezida Pavel yavuze ku solid foundation, umusingi uhamye, yavuze ku kintu cya goodwill and concrete results. Ibyo ngibyo nibyo nakubwiraga, kuba ufite vision, ubushake ndetse ukagira n'ibyo ukora bifatika. Ibyo ngibyo byose rero burya nicyo kiguzi nakubwiraga, kandi wumvise ko byagiye bigarukwa muri iki kiganiro. Ambasada Joseph Mutaboba, twongeye twagarutse, mwakurikiye press conference, sinzi niba muri kumwe natwe. Yego, nayikurikiye, turi kumwe. Nk'umudiplomate, nk'inararibonye, ibyo aribyo byose, hari amagambo akomeye cyane ku bijyanye n'ubufatanye bw'ibihugu byombi. Umukuru w'igihugu yongeye gushimira iki gihugu nyuma y'imyaka 30 ko u Rwanda ntago rwigize rwibagirwa ijambo cyangwa se na position iki gihugu cyafashe. Yanagarutse ku bijyanye nanone n'ubufatanye ku rwego mpuzamahanga kugira ngo habeho ikintu nakwita contrebalance. Ubwo ndavuga perezida wa Polonye, wa Czech Republic, avuga ku bijyanye na contrebalance ku rwego mpuzamahanga, aho yibukije Afrika, Latin America ndetse na biriya bihugu byo mu burasirazuba bw'Uburayi kwisuganya, kwishyira hamwe, gusenyera umugozi umwe kugira ngo bagire ijambo ku bibera ku isi ndetse n'ibyemezo bifatwa bikomeye bizajya bituma isi igira aho igana. Yego, urakoze. Gushima ni ubupfura bukomeye kandi ugomba kwimakazwa ahantu hose. Perezida wacu yashimye mugenzi we, ni ikintu gikomeye kuko ni ukwibuka. Asubiza amaso avuga ati aho twabaye twese, ibyo twaciyemo ntabwo twabyibagiwe kandi ntidushobora kubyibagirwa. Gushima rero ni ikintu, umuco mwiza kandi ni ubupfura. Iki ni ikintu nabonye gikomeye cyane mu byo bahuriyeho, ni ukuvuga ngo ibihugu byombi birakeneranye. Dufite ahantu dushobora guhurira tukuzuzanya, nta gahugu gatoya, nta gahugu kanini kabaho, ahubwo habaho imiyoborere n'igihugu cya ubushake bw'igihugu bwo kubana n'ikindi. Icyo ngicyo ni icyangombwa cyane, kuko avuga ati ibyo tudafite iwacu tuzabikura iwanyu, ibyo mudafite iwanyu muzabikura iwacu. Tuzahurira hamwe, tuzahahira rumwe ku mugozi umwe, kandi tuzubaka ubucuti n'ibihugu byacu byombi. Ikindi gikomeye nanone yagarutseho, kandi umwe mu bajenerisi yababajije bavuga bati kuri imyaka 30 ishize mubona hari iki kugeza uyu munsi? Bombi bahuye ku kintu nemera nanjye nta cyahindutse, aho gusanga abantu basa naho bibagiwe inshingano bafite, bikaba bisaba ko abantu bakwikubita agashyi muri iyi myaka, muri ya mibanire y'ibihugu, bagakeburana bakavuga bati dusubize amaso inyuma. Root causes, impamvu yateraga ibibazo kiriya gihe cyangwa n'impamvu itera ibibazo n'ahandi uyu munsi, izo mpamvu tugomba kujya mu mizi tukaziga tukazireba, kuko ibisubizo bizaturuka aho ngaho. Kandi rero urabizi ko muri iyi minsi mu isi akenshi usanga abantu birengagiza iyo mizi, ni nayo mpamvu usanga ibibazo bidashira. Urumva ko bombi barabyumvikana bavuga bati tugomba kureba ibibazo mu mizi yabyo tugashaka ibisubizo. Icyo ngicyo ni cyiza. Na biriya by'abimukira wumvise ko perezida wa Czechoslovakia avuga ati Uburayi, kuko barakora nk'Uburayi,
uburayi dufite ikibazo afurika nabo bumvira ikibazo iyo dushakiye igisubizo tukagishakira hamwe nk'uko u rwanda rwabonye icyo gisubizo kubimukira bagoreye muri libiya bikaba byatumye n'abongereza bavuga bati bashobora kudufasha dukurikije ibyo u rwanda rwagezeho baravuga bati noneho n'i burayi union europeyene natwe dufite icyo kibazo twese turemera ko icyo kibazo tugisangiye u rwanda nimudufashe aha rero urabona ko bifite ikintu mu mibanire y'ibihugu gifite ikintu kiyongereye ku byo twari dusanganywe ni ukuvuga ngo turi kumwe no muri iyi politiki yo gufasha abimukira no gukemura ikibazo cy'abimukira kuko ikibazo baragifite ntabwo bagihakana ahubwo bakabona ko twebwe dufite igisubizo n'akarusho aho ngaho ari nacyo kibazo wenda wahise ukomoza kuri icyo kibazo kubigaragara yaba umukuru w'igihugu nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame ndetse na mugenzi we baremeranywa ko ibi bikeneye gusenyera umugozi umwe gukorera hamwe kugira ngo nk'iki kibazo cy'abimukira mu by'ukuri kibonerwe cyangwa se gitorerwe umuti nyawo ariko ambasada tuvugisha ukuri ntabwo ku ruhando mpuzamahanga iki kibazo kirebwa mu buryo bumwe ntabwo abantu babirebera mu ndorerwamo zimwe niki gituma cause humanitarian nk'iyi ngiyi cyangwa se humanitarian cause nk'iyi ngiyi ibihugu bimwe by'ibihangange mu by'ukuri bitumva urgence ihari cyangwa se kumva ko hari ko ari ikintu cyihutirwa gutorerwa umuti harimo ikibazo cyo kwikunda cyo kwireba bihugiraho cyane bakavuga bati ni twebwe ugasanga iyo mu gifaransa kugira ngo tubyite egoyizime iyo selfinesi yo mu cyongereza niko twabyita kwihugiraho wowe ubwawe kumva ko abandi ububabare bwabo cyangwa ibibazo bafite bitakureba icyo ngicyo ni cyo tubitera cya mbere cya kabiri hari ikintu cyo kugira gushaka ko kutivanga n'abandi kuvuga ngo bariya abantu baraza badutera ibibazo baza badutera ibyo tutasanganywe baza indwara se ibintu byose bagiye badefinisha kera ubu biro biragaruka sitereotype batanze nko ku munyafurika ntabwo urugero rw'umunyafurika cyangwa umwarabu cyangwa uw'ahantu uri muri rya kategori y'impunzi abimukiye bariya bagenda baravuga ngo aha ngo bariya abantu n'abantu bameze batya ntabwo tubashaka iwacu urumva ko icyo gihe bituma abashaka kugenda bo ntibabihagarika ariko ababakira baba bagabanyije umurego wo kwakira abantu bavuga ngo ntabwo ari abantu si abacu ntidusa ntitumere icyo kigomba kugaruka mu cya gatatu nshaka kuvuga iyo amategeko mpuzamahanga bashyizeho n'uburyo bwo kwakira impunzi n'ibindi ayo mategeko bishyiriyeho ubwabo bakakomeje kongera bakayasoma mu ndorerwamo nshyashya bakavuga bati mbese twebwe ibyo turiho dukora birasa n'ibijyanye n'ibyo twemeje mu mategeko runaka mu masezerano runaka mpuzamahanga twasinye kandi twasinyishije n'abandi bakomeje kuyadusinyisha na nyuma y'ubukoroni ubu tumaze imyaka 140 rero ni konferensi irangiye ariko hari amategeko twagiye twishyura dusinya tutabona uburyo dushobora kujya kuyasubiramo tumubwira dore ibi bintu mwemeje niyo batakibyemera noneho babitubwiye nabyo ariko urumva ko harimo ikintu cy'uburyarya harimo ikintu cyo kwikunda harimo ikintu cyo mbese niba kwihugiraho n'ikintu gukorera nabyo sinangira bigomba guhinduka kandi bigahinduka mu buryo n'ibindi na orudire mondiyali igomba guhinduka hakagira ikintu cyo kuba birumvikana urakoze cyane ambasaderi Mutabuba Silvanus ikintu gikomeye cyane mukuru w'igihugu yavuze ati hari ikintu yavuze kijyanye na preaching by example cyangwa se u Rwanda rwashyigikiye politiki by'umwihariko yagarutse ku gihe yari afite inshingano ayoboye umuryango wa Afurika yunze ubumwe yashyigikiye politiki ariko biba ngombwa ko atanga urugero
atanga urugero bidahera mu magambo. Iyi ni politiki cyangwa se ni ibikorwa bimaze gutanga umusaruro uyu munsi ku Rwanda ndetse na perezida wa Czech Republic aremera ku Rwanda mu by'ukuri rwagize uruhare kandi nabo bashyigikiye nubwo binyura ari nabo bapfuye cyangwa financially nabo bafite uruhare muri ibikorwa u Rwanda ruri gukora. Ikintu mukuru w'igihugu cyacu yavuze kirumvikana kandi se n'ubwambera kivuze akunze kugisobanura inshuro nyinshi, yagaragaje ko 2018 igihe yarayoboye umuryango wa Afurika y'Inzu Bumwe cyangwa se cyamani wa Afurika y'Inzu Bumwe hari ikibazo n'uyu munsi kigihari cyangwa cyari kinahari na mbere yacyo, icy'Abanyafurika batakazaga ubuzima bwabo bagerageza kwambuka mu buryo butemewe n'amategeko bajya mu bihugu by'i Burayi. Icyo gihe rero we nk'umuyobozi wa Afurika y'Inzu Bumwe yarakigenzuye asanga byakabaye byiza ko habaho uburyo bwiza bwatuma abantu badatakaza ubuzima bwabo bajya muri ibi bihugu mu buryo butemewe n'amategeko. Nuko haje ikintu kijyanye no kuvuga ngo zimwe muri izi nzira twakoresha nizo gushyiraho ahantu bashobora kuri kuba bari mu mutekano, ariko bakaba babasha gusaba ibyangombwa bijya muri ibyo bihugu batarenze gutakaza ubuzima bwabo. Urabizi ko abenshi mu by'ukuri icyambere batanga amafaranga menshi, ariko cyakabiri amafaranga bakanayatanga amadolari menshi buriya niyo batanga cyane cyane bakanayatanga, ariko bikarangira n'ubundi muraza amakuru dutangaza buri munsi ahangaha y'abantu amagana n'amagana baguye mu nyanja bambuka bagerageza kwambuka. Nuko rero igitekerezo cyo kuvuga ngo reka u Rwanda mu bushobozi buke rufite haba ari mu bukungu haba ari mu buso haba ari mu bintu bitandukanye batanga urugero ruvuga ngo aba bantu bashobora kuza ahangaha u Rwanda rukaba nk'agace bashobora no kuza bagasabiraho ubwo buhungiro bashaka cyangwa se ibyo bihugu bashaka kujyamo, ariko ubundi n'uburyo bwemewe n'amategeko cyangwa se mu buryo butabahutaza. Ari nawe yatanga ingero y'uko hagati y'ubufatanye bw'u Rwanda n'ibindi bihugu bitandukanye hamaze kugenda abantu 2000 kugeza ubu ngubu kuva iyi gahunda yo kugira ngo abantu baze mu Rwanda ibashe kugerwa. Ariko unayirebye ubwo yasaga nk'ugaruka kuri gahunda y'abantu baturuka muri Libya, urabeze ko kugeza uyu munsi bakomeje kuza. Nibwira yuko rero ejo bundi hari abaje nta kwezi gushize nibwo kumubare wabo ariko bakomeje nyine kuza. Ariko ikingenzi navanye mu bintu yavuze nuko abasaga 2000 bamaze kugeza kwakirwa n'ibihugu mu buryo bwemewe n'amategeko kandi cyangwa se mu buryo bwiza. Ariko anavuga yuko u Rwanda rwagiye rukora byinshi nyirango yatanze n'urugero avuga ati iyo bajanga ntabwo tubacyagenga cyangwa se ntabwo tubishyuza umwuka bahumeka nk'abaturage bacu. Yavuze oxygen cyangwa se navuga ati nta nubwo tubasaba ikiguzi cy'umutekano babayeho mu Rwanda nk'umutekano n'ubundi duha abaturage bacu, atari ko icyo tugamije ni ukugira ngo dutange urugero rwiza cyangwa se dutange inkunga ntoya cyangwa se modest contribution yatuma aba bantu mu by'ukuri batabasha gutakaza ubuzima bwabo. Ariko nk'uko namwe mubizi hari byinshi biri kuvugwa, hari byinshi turaze ko hari ubu turavuga abangaba bari byereko hari n'abandi bakunze ari nabyo ngira ngo umwe makuru yamubajije nagira ngo icyo tuze kugisorezaho icyo ngicyo umunyamakuru wambajije ikibazo bwa nyuma yamubajije. Maurice, usibye gushima initiative u Rwanda rwafashe 2018 Perezida Paul Kagame yabivuzeho, ariko mugenzi we yavuze ko binyuze muri HCR nabo babonye ko igikorwa cy'u Rwanda gikeneye gushyigikirwa nabo bafashe ya mbere. Niho yavuze ko guverinoma yoboye ya Czech Republic yemeye gutanga miliyoni y'amayero azanyura muri HCR, ariko aje by'umwihariko gufasha icyo gikorwa kuba cyashyirwa mu bikorwa. Biragaruka kuri bya bindi nakubwiye ni nabyo wavuganaga na Silvanus, gukora ibifatika ibyo ushoboye kandi bitanga urugero niwo musaruro. No kuvuga ko iyi ni cause iri international ikeneye efforts iri international cyangwa se iki ni igikorwa mpuzamahanga n'ubutabazi mpuzamahanga buri muntu yagakwiye gushyigikira. Icyo cya mbere ivuze ni cause ihuri yakagombye guhurirwaho na bose, ntabwo ari individuals, ntabwo bayihurira of course. Silvanus, hari ikibazo rero umunyamakuru asorejeho kijyanye yavuye ku mpunzi ziza ziturutse muri Libya agaruka ku kibazo cy'impunzi zitegerejwe kuzava mu Bwongereza ziza mu Rwanda. Ni ikintu cyateje polemike, ariko ikintu ngiye nshaka kubaza uri chief editor ukurikirana amakuru mpuzamahanga cyane, kubera iki u Rwanda rujya gutabara rufata iya mbere mu kuzana impunzi za Libya ziza mu Rwanda, abantu bose bakomye mu mashyi kandi n'abantu bafite situation nakwita
situation yabo ya migration cyangwa se nabimukira badafite statut nimwe no kuvuga ngo nta gihugu cyari cyemera kubakira baracyari mu nzira. Kuki ikibazo cy'ubwongereza impunzi ziva mu bwongereza zije gutegereza nkuko abavuye muri Libya baza gutegereza hano mu Rwanda, kuki byateje ikibazo n'impagarara ku rwego mpuzamahanga nyamara kuri izi mpunzi za Libya nta kibazo cyabayeho? Urumva nibyo twigeze kuvuga kare, harimo ibintu byinshi no kugira ngo tubone igisubizo kuri aya meza biragoye. Icyo hipoteze zabyo zishobora kuba ari izingizi, ariko mu by'ukuri ya imiterere y'isi navuze dutangira harimo ibintu byinshi, harimo ubwa buryarya navugaga, ariko harimo n'inyungu, inyungu z'amafaranga cyangwa se inyungu ekonomike. Kubera ko bamwe muri aba bantu ba Libya tuvuga ni nabo iyo bageze imbere wafata nka Libya nk'aho ari icyanzu cya mbere, noneho icyanzu cya kabiri ari nacyo gisoza inzozi zabo kikaba ari mu Bwongereza, baciye mu byo bita English Channel. Ariko niyo English cyane iturutse mu Faransa mu by'ukuri ikaba atari safe cyangwa se ikaba n'ubundi buzima bwa n'ubundi babutangarizamo. Ariko noneho iyo ugiye kubisenguruka reba usanga ari mu bintu byinshi, ari mu bintu byinshi byo kuvuga ngo aho wenda kugira ngo bisobanuke neza uvuze ko izi mpunzi ziza mu Rwanda zivuye muri Libya nizo nanone bamwe muri bo nibo bisanga muri wa muri ya nzira yinjira mu Bwongereza, ubona kuvuga ngo abatararenze umutaru ushatse babyitwa ngo abatararenze umutaru nibo nyine bagraduatinga nk'abavuye muri Libya, abagerageje kwisumburaho muri ya ntera yindi nibo ariko still batageze mu butaka bw'isezerano, batageze kuri za nzozi zabo. Noneho ni ukuvuga ngo unarebye kuva mu kwezi kwa kane ngire ngo niba nibuka neza aribwo amasezerano ya mbere yasohokaga hagati y'u Rwanda n'Ubwongereza, hagati ya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wacu w'u Rwanda Dr. Vincent Biruta na Prince Patel, ngira ngo niba nibuka icyo gihe waje no gukurwa cyangwa se byagezeho ingaruka, reka mbyite uko nguko, ndetse na Minisitiri w'Intebe wundi wamaze hafi iminsi 90 ngire ngo nabakongera akagenda akaza uyu nguyu iriho. Ni ikintu cyateje polemiki mu buryo bukabije, ariko reka mvuge za nyungu. Ni ukuvuga ngo iyo bigenzuye neza, navuze ngo byumvikane ntabwo ari nta gisubizo kwa tubona kuri aya mera, ariko iyo bigenzuye harimo inyungu nyinshi cyane, harimo ugenda kwita nka gang groups cyangwa se amatsinda y'abantu yihishe inyuma y'icyo kintu, kuko buriya bariya abantu batanga amafaranga menshi mu by'ukuri. Uzasanga umutwe w'umuntu umwe wiha amadolari 300,000, 500,000, hari n'abagera mu 2020 kanamagana y'abantu ukanibaza rimwe na rimwe ngo ariko ushoboye gutanga aya mafaranga ubundi akaba yanayakoresha mu buryo busanzwe agafata itike y'indege akanagera cyangwa se akinateza imbere muri Afurika. Aba rero ntabwo byagutangaza yuko ahubwo banafitanye n'abandi bakorana muri izo leta mpuzamahanga zitandukanye, haba ari muri ibyo bihugu bajyamo cyangwa se ari muri iki gihugu turimo tuvuga muri rusange. Aho rero n'usanga ya mashyirahamwe asa nkaho yitwikira umutaka wo kuvugira uburenganzira bwa muntu cyangwa se n'abantu ku giti cyabo, abanyamategeko batandukanye, harimo uruvange rw'abantu benshi, ariko byose bigaturuna aho tureya cya kibazo cyo kuvuga ngo harimo inyungu ekonomike, hakabaho na nyana na hipokrizi mpuzamahanga. Navuga nicyo nakubwira Maurice Jambo rimwe, nawe urabyumva ko harimo hipokrizi cyangwa se uburyarya? Nta gihe muri international relation haburamo hipokrizi, mu bibanire mpuzamahanga buri gihe hari ibinyungu wareba nabi umwe agakurura yishyiraho ukabihomberamo. So ntago najya kureba ibyo Sylvain yavuze. Reka rero mbashimire cyane mu by'ukuri ku busesenguzi bwanyu, ari naho dusoreje gahunda yacu uyu munsi, aho twagarukaga ku ruzinduko umukuru w'igihugu wa Pologne akomeje kugira mu Rwanda, nako wa Czech Republic akomeje kugirira mu Rwanda. Mu kanya gato yari ari mu biganiro n'umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, nyuma y'ibiganiro byihariye cyangwa se tete a tete bagiranye ikiganiro n'itangazamakuru. Twabigarutseho bimwe mu bintu by'ingenzi baganiriyeho, bagarutse ku myaka 30 ishize Jenoside yakorewe Abatutsi ibaye, ndetse n'uruhare igihugu cya Czech Republic cyagize mu kubwira amahanga no kuyamenyesha ibyaberaga mu Rwanda. Umukuru w'igihugu nyakuba Paul Kagame yashimiye byimazeyo mu by'ukuri uruhare iki gihugu cyagize, ariko nanone n'ubushuti bwahereye muri icyo gihe kugeza uyu
uyu munsi ndetse bukaba bwaragukiye mu zindi sectori twabivuze mu buvuzi ndetse no mu nzego z'umutekano naho ubwo bufatanye nabwo burakomeje banagarutse ku kiganiro n'itangazamakuru aho baganiriye ku bijyanye n'ikibazo cy'abimukira aho abakuru b'ibihugu bombi babyumva kimwe ko hakenewe gusenyera umugozi umwe ku rwego mpuzamahanga kugira ngo ikibazo cy'impunzi gitorerwe umuti urambye birumvikana u Rwanda rwamaze gukora intambwe ya mbere rukomeje no gukora n'ibindi igihugu cya Czech Republic cyavuze neza ko nacyo gishyigikiye efforts u Rwanda cyangwa se imbaraga u Rwanda rurimo gukoresha muri ibi ngibi bikanyura nanone mu ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku mpunzi ariko nanone bashyigikira ibi bikorwa mwakoze rero Silvanus Karemera chief editor wacu hano kuri RBI ndetse na executive producer Maurice Uwera Jean dushimire nanone byimazeyo ambassadeur Joseph Mutabo batwari kumwe twifashije ikoranabuhanga aho ari mu Bwongereza yakoze cyane dushimire nanone munyaburanga Vincent n'ikipe ngari yose yari iri inyuma ya kuri technique kugira ngo tubageze hino gahunda naho ubundi gahunda za televiziyo Rwanda zo zirakomeje mukomeze munogerwe n'ibi ganiro byacu ariko tubibutsa ko ku munsi w'ejo tariki 7 turatangira icyunamo ku nshuro 30 twibuka abacu bazize genocide yakorewe abatutsi mu 1994 murabizi ni iminsi 100 yo kunamira ndetse no kwibuka abacu RBA app is here. How to get it? It is easier than ever. Go on your home screen. Press Play Store or App Store. Type RBA. Search. There you go. You have RBA app.